OK. OK. Bon, on dirait une base. Mura koze Bwana Barack twari dukomeje uri mudusobanurira icyo bishatse kuvuga kubona ibi bihugu byose ari Amerika ari Communauté européenne ndetse twanabonye na Canada nayo Trudeau yabyinjiyemo asaba igihugu cy'u Rwanda kuvana ingabo zacyo muri Congo immédiatement urabona ko mu by'ukuri ni ikibazo cyahagurukiwe même na UN nayo yemeje ko ingabo za RDF ziri ku butaka bw'u Rwanda niho nakubazaga nti ibi bishatse kuvuga iki mu buryo bwa diplomasi mu buryo bw'imibanire n'ibindi bihugu cyane cyane kuko ubu ngubu noneho turimo kuvuga ku bihugu birimo kurwana Nk'uko nabisobanuraga abadiktateri bose banyura muri iyo faze hari faze yo kuba babona ko ari bo gusa babumvira ibintu byose bakora bakabemera hakaba na faze nayo rero nk'iyo tugezemo ubu ngubu iya bamwe baba bavuga ati ngo ibintu uko tubibona ugomba kubigenza gutya ariko bari phase descendante. Donc iyo message irerekana yuko bari gusaba Kagame gufata indi direction. Yo gufata indi direction atari direction iyo arimo ubungubu kandi yatangiye mu myaka 20 ishize. Rero ni message li très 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 fort par rapport les actions, par rapport aux actions qui vont suivre, hein, par rapport aux actions qui vont suivre, kandi ikapermettre na Congo yuko iba fortifié par rapport ya za allégations bafite, sinavuga même quoi les des allégations, ibimenyetso bafite ko u Rwanda ari rwo ruri muri biriya bibazo M23 iri gutera muri kara karere. Erega nabwo yaba ari Congo ya Félix Tshisekedi n'u Rwanda rwa Paul Kagame baraziranye. Donc iyo umwe avuze ikintu arega undi ni ukuvuga ko aba azi ibyo ari kumuregaho kubera surtout amadili bagiye bakorana entre eux. Urabona Félix Tshisekedi agera ku butegetsi ajya mu Rwanda ba mu Rwanda baramusaba ngo se ni ikihe kimenyetso koko atwereka yuko uri kumwe natwe ko dushyigikiye muri ibi bibazo nuko aragenda nguwo akora des bakora des opérations conjointes hariya muri nuza muri Kivu bica ba mudacumura n'Abafurika n'abandi bose barabica kugira ngo berekane ko nyine bari kumwe bari gukorana kandi barumvikana muri za deal barimo ariko il faut kumenya ko u Rwanda ça fait des années quand même ça fait des années u Rwanda ruri présent muri Congo donc rukaba rwarinjiye via Mzee Kabila igihe James yabaye chef d'état major kandi ukamenya ko abenshi b'abasirikare bateye icyo gihe akaba ari nabo bakomeje kugira kudirija kiriya gihugu babaye formé mu Rwanda James Kabarebe akaba azi benshi muri bo bakaba barakoze business nyinshi cyane hariya muri kara karere donc bakaba baradevelope ibi amafaire menshi cyane donc bikava muri domaine politique politico-militaire bikajya muri business donc kubera iyo nuza déjà qui était déjà établi iyo système qui était déjà établi depuis l'époque ya Mzee Kabila Kigali yumvaga ko ariko bizakomeza Kigali yumva ko ari bizakomeza déjà ils étaient très forts mu gihugu nubwo Mzee Kabila yashoboye gusubiza James Kabarebe mu Rwanda avec l'appui de l'Angola, donc il va se mettre au Rwanda. Ariko, les gens, bazanye nabo, icyo gihe, ils ont continué à garder de bonnes relations, bonnes ou mauvaises, mais en tout cas des relations, zatumaga ko, leur business, muri kara karere, zikomeza, surtout sur le plan, ya exploitation minière, muri kara karere. Donc, byarakomeje, ils ont osé. Ariko, ubungubu, défi, ihari nuko, le gouvernement, inshasha, yaje, ira ya Félix Tshisekedi n'abantu baje batigeze bagira deal n'imwe na donc ntabwo bigeze bagendera ku mapasiporo y'abanyarwanda urumva ko hari abafishi bamwe barabafishi bamwe b'abakongole ba,
n'abandi bo muri renseignement icyo gihe bagenderaga muri za mission bajyanye bajyanwe sur le passeport rwandais donc bakoresha des passeports rwandais donc ils étaient quand même redevables kuri ntuza ku Rwanda ariko aba baje rero bamwe baturutse buraya n'abariya bo muri ya tribu ya Félix Tshisekedi n'abantu kinoriye na Cyril avec Kigali donc nta inoriende ils n'ont pas de compte à rendre kuri Kigali. Donc, avec procédure et avec nous a agilité, ils ont su comment démonter le système qui a été monté par Kigali à l'intérieur de la RDC. Donc, au début, effectivement, c'était difficile. Yoko Dirango, Abano Babiumve, et Badiriti, mais ces gens-là, quand ils sont arrivés à Kinshasa, Baje Bafite, mission Yoko Bagumba, coup de boulonna, c'était le terme. Et les gens ne l'ont pas compris. Exactement, déboulonner ce que ça voulait dire. Donc, déboulonner, c'était couvana au système yose, yazanye na père et fils Kabila. Donc, ils n'ont plus le temps, yoku dirango ba monter yo nuza, yo structure, mwabo nyoko arriba mwe bachera, bari kumwe na Joseph Kabila, bageza aho bamwe bagahunga, bakatangira bakagira, kugeza igihe, le pape de l'enseignement ou à Congo à régime minier chez Omri Congo yageza onaho baramunetralize donc yo baza kumunetralize donc ça veut dire qu'ils avaient atteint le sommet yo ku déboulonna tous les systèmes yari ihari et icyo gihe muri yazanwe na Kabila père et le fils qui a continué yo muri nuza kuko nawe ubwe il était redevable kuri pouvoir y Kigali par rapport à les services qu'ils lui ont rendus, parce que Kigali ni James Kabarebe qui a fait que Joseph Kabila soit ce qu'il est aujourd'hui et qu'il soit président. Donc, toute l'information, il y a disait grâce à James Kabarebe. Donc, Rero, Bigera Aho, il y a gouvernement hygiène, n'a rien à voir dans na Kigali. Rero, Rero, Yambere Kagame, à cause de nous, yatangiye kudeklara ibintu bitari byo là j'avais compris que Kagame ari kugenda sur une pente nous a ifite angle peut-être même à 90 degrés et j'avais compris que dans les deux années qui vont suivre il y aura des problèmes et lui-même n'avait pas compris il a commencé yo kudeklara ko afite imibano myiza na Congo gouvernement igiye ho arabana beza ko imibano yongeye kugaruka kwera ko déjà igiye cya Joseph Kabila hari bipande bibiri hari bipande deja bitumvikanaga bitumvikanaga n'u Rwanda par rapport ya par de marché ya za minere zabaga muri Congo zajyaga mu Rwanda abandi bakaba byatinya buna tubireye gutu comme ça pourquoi parce qu'ils étaient redevables à Kigali none abo baje rero ino rien à rendre à Kigali ntabwo ari Kigali yabashizeho nta muntu numwe wigeze ugendera kuri passeport y'abanyarwanda nta muntu numwe wigeze ukora business icyo gihe nabo ariko abari bahari deja basanze bo bafite deja izo relation donc ils ont commencé par déboulonner le système en déboulonnant le système ça permis yuko ayo mahanga yose ibyo bihugu byose umaze kuvuga bibona le véritable problème parce que ibintu birahari hari za records izo za deals ihari ibyo bagiye kumvikana Nairobi ibyo ntuza bagize ariko bwana François nimba wibuka tout au début Tshisekedi amaze kugiraho hari ikiganiro nagize ku yindi radio mbasobanura ko ntabwo iriya deal ya Felix na Kagame izakunda mu minsi umwaka wa mbere wa kabiri vuvire que il y aura un grand changement kandi iyo changement izaba ari un changement iruta iyo yashoboraga kuba igihe cya Joseph Kabila donc iyo changement rero niyo iri kuba opéré aujourd'hui donc après avoir déboulonné déjà bari muri yo processus sindi ndimo bakurikiye muri parlement muri imisi bari kuvuga ko ya toujours ngo abantu bakorera u Rwanda qui sont toujours dans le muri système za institutions z'Kinshasa donc c'était ça le terme de boulonner mais Kigali n'avait pas compris ce que ça voulait dire icyo gihe ntago babyumvishije donc à un moment donné le monsieur dont on croit que Ali intelligent et witty, il a été très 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 naïf, très naïf. Kuburyo ubungubu nibyo biri kumukuta cher par rapport à nous. Kandi iranambara.
nubwo nkuko tubize amasasu kuna ari kwinjira za stock zakozwe I Kigali mu Rwanda nubwo yazizana nta basirikare bahagije afite bwo kurwanira ntambara ntago bafite ikintu cy'ambere ukubona ko muri diplomasi deja hatangiye kuzamo ikibazo hari za declaration ziri kuvuga ko u Rwanda urugomba kuva muri Congo kandi vuba none niyo wazana amasasu ngana ati intambara igarutse nayo muri Congo community international izahita imenya ko ari wowe kandi n'u Rwanda le fait que ubwabo badashobora kurwana iriya ntambara ko bazashaka wenda ibindi bihugu bishobora kubashyigikira don izindi coup de plus ku Rwanda n'izindi coup de plus ku Rwanda qui va payer comment est-ce qu'ils vont payer kandi Congo ubungu qui était leur vache à lait ntabwo iri gushora ntabwo bazashobora kujya bapuza yo ibikoresho bashaka ariko bwana baragukira aho hantu uti barimo bararunda amasasu amusiyo ihagije byibuza wenda yazabafasha amezi atandatu ariko mu makuru wagumya atuza mu matwi bara bayobozi bara DF barimo babwira imiryango yabo ngo bazarwana kugeza ku wa nyuma iryo jambo urumva bishatse kuvuga iki umuntu ufite confidence ubundi ntagakoresheje mu byo kuvuga ngo tuzarwana kugeza ku wa nyuma bigaragara ko byajyo byose nabo babizi ko ibyo barimo rubwiye uzi nkuko Felix yababwiye ati cette fois-ci kwataka igihugu cyanjye ça sera une mission suicidaire ubona nta sano bifitanye n'imyitwarire ya Kigali no muri kwitotomba kwa buri munsi guhoraho ariko mu byukuri hari côté faiblesse bafite kandi mu kwigaragaza cyane cyane ko diplomatiquement turimo kubona ko bari hasi cyane murakoze bwana François kumbaza icyo kibazo icya mbere reka turebe mu barwana ba mbere Kagame afite abana babiri b'abasirikare nabohereje ku rugamba kugira ngo abanyarwanda bashobore kumva icyo bishaka kuvuga ku rwanda kugeza ku wanyuma Kagame afite abana babiri b'abasirikare umwe numva yararangije undi yagomba kuba akiri mu gisirikare kandi ari mu mahanga afite abana babiri igihe bateye u Rwanda we ngo ari muri formation ngo aragaza ngo asanga FPR aza gutera afite umwana uri muri Amerika uri mu gisirikare amuvanyeyo amuzane abe mu bambere bagomba kurwana abatangira urugero rw'iyo ntambara comme ça ashobore kubyira abanyarwanda ko hari bazarwana kugeza uwanyuma icyo nicyo ntuza abadiktateri benshi babeshya abantu kandi nabas officier benshi baribeshya muri ntambara bo mu Rwanda sukiye bari bafite n'ibindi bihugu bikomeye ntago bazakomeza kwigira ntago bizashoboka kugira ikindi nanone nuko iyo umuntu ngisoma uvuze kugeza ku wanyuma ubwo se pourquoi urwana kugeza ku wanyuma ntago ari ntambara ntago ushobora kurwana ku wanyuma aho uravuga ati ngo tuzarwana iyi ntambara kugeza ko notre dernier ennemi tumuvenga uvuga gutsinda ntukwikoresheje ngo tuzarwana kugeza ku wanyuma nuko mwiyatanda ko intambara izabananira irabananira c'est sûr habu uravuga uti ngo tuzarwana kugeza jusqu'à ce que notre dernier ennemi tumugiraho ça c'est différent donc niyo mpamvu ndikubwira ko u Rwanda hari ibintu ubu ngubu uri gukora buta making a sense na gato ukabona ko intambara ni business irimo kandi bwana François nabivuze ku yindi ntuza ku yindi radio Kagamira ni karita ya nyuma ari gukina iriya ni karita ye ya nyuma wibuke ko na Felix yamubwiye ati ngo nuwataka Congo izaba iri operation suicidaire hari bintu tumva no umuntu wiyemeye kuva kera ariko unteye gutege urimo unteye gusubira inyuma kuko iki ni ikintu gikomeye kandi tuba tugira ngo bijye on record wa mugani turibuka Kagame yajya mu nteka akababwira ati hariya Congo ho tuzambuka nta n'uwo tuzasaba uburenganzira ati ndaribwa ribwa rwose ati kandi mfite n'abantu bari professional bo kurwana izo ntambara iyo hakurya rwose
ni mu gihe gito ubundi tukaba turiiriya undimo ndibaza uyu general Rutikanga watangiza iyo operation Kibumba Rumangabo nabunagana ko tubona ka gashushanyo twabiganiriyeho nge nawe urabizi twabikuzeho amakomanteri menshi cyane urabizi imbere yuko nizi ntambara zitangira ziri hafi zirimo zitutumba twerekanye gashushanyo ko ari kameze gukupa Kibumba gufata Rumangabo gufata Bunagana na Rucuru bakayugariza ubundi bagastavinga cyangwa bakicisha inzara cyangwa bagatesha umutekano muke bagateza umutekano muke Goma iki niyo yari misiyo yuri ya General Rutikanga yanumva ko ari mu mazi abira kubera ko agashushanyo kamunaniye abana bahaguye ari benshi none tukaba twaramutse tubona iby'ibunagana ku bya bimeze iki kintu cyo bakivugaho iki twanabonye na Mubarak wavuze ati twebwe rwose ati twifatira Rwanda ya tukimanukira tukagera iyo muri bya bihugu twagenda mwaka twimanukira na Rwanda ya tugakora biraka ubundi tukongeye tukurira Rwanda ya tukamanuka tubyina insinzi abakongomani icyo kintu baracyumvishije basansibiriza rubanda bahagarika iriya ndege kongera gusubira hariya kuko bazi ko ariyo itunda les infiltrés iki kintu bakivugaho iki cy'ubwishongozi no gutanga amakuru kera babikoraga muri cadre kugira ngo bentu mide cyangwa batera ubwoba bagiye guhangana nabo noneho umunsi nyirizi nabinjiye babandi bagozaye barabaye bikanje ako this time siko byagenze ahubwo urabona ko bakubisa hakomeye bwana Baraka aya murakoze bwana François ikibazo FPR igiye kugira surtout ingabo z'u Rwanda nuko ntabwo ruzi Kongo iyo mvuga ko utazi Kongo bakeka yuko babizi kora ko muri corruption bazi Kongo yandi ya corruption ukavuga genero bakaguha ama information bakagira ntago bazi l'aspect le côté sociologique na social ya kira gihugu c'est-à-dire que ibintu byose bo babibona muri ntuza yo kuvuga ngo abakongomani bicucu rekanguruje wabonye izira image kuri frontiere ya Goma biraho ngaho nongere nkwibutse Kagame yaravuze ngo Kongo niho umupfu wapfuye kera ngo noneho ngo bakaza kukubeshyira ngo niho umwishe ngo bavuga ngo yapfuye kera ngo barizo katubeshya mu bwiza niyo ndikubwira ko niyo naivete nicyo kikubwira ko Kagame yakuriye mu Bugande iyo bari umunyarwanda wakuriye muri Kongo hari ibintu yashobora kumva vuba akanabibona icya mbere yagize experience ya mbere ukuntu James bamuvanyeyo experience ya mbere niyo yagize yarabibonye uko yari chef d'état major aribo bafite armée yose ba controla tout l'aspect ya armée byose aribo ba controla ariko koma est-ce que zirangabo zose bari bafite na ba James baburije mu ndege bakagaruka et il faut comprendre aussi que c'est avec l'appui de l'Angola le même Angola aujourd'hui iri parmi ibihugu biri gukora négociation ça c'est la première des choses donc et puis yantura nabantu badashobora kudekortika le comportement ya population congolaise et avec ses réalités parce que à long terme ni bindi byatanze kandi ubyire bwana François bara batipe wabonye bari kuri frontière bashaka kwinjira abasirikare police ya Congo iri kubasubiza ukumva de l'autre côté ngo barakudutera amabuye ngo natwe ntamabuye tugira hano ngo twari kubatera amabuye bara abantu bafite imbunda tuvuge baje ari ibihumbi 10 niyo waba warakoze formation je ne sais pas ou muye iki gihugu je ne sais pas ntagwa bahagarika ni bakomeza kwibeshya ahubwo barebe kunosho kuresolva ira tension
ntago bahagarika bari abantu bari babuze tout simplement un mot d'ordre et puis no kuba arma donc abanyarwanda batangira kwicisha bugufi bira Mubarak yavugaga yabivugaga ko arako systeme zozora ko bafashe icyemezo yuko Rwanda Air itongera kopera muri Congo batanavertishije Rwanda Air mubye ko hari des passagers baba ari Kigali batashuwe no kuzama imikinchasa na bari kinche bagomba kufikiriza bage non ils l'ont pris ça le jour sans même avertir la compagnie elle-même baragenda barafunga ça sont des réalités chinoises. Afungirango Bwana Barack barabizi neza bazi operation kabarebe yakoze ya Kitona bakoresheje indege nkika ko bari bafite bashobora ko barabonye makuru yihutirwa cyane ibyari bigiye kuba ntago ngemeza ariko icyo kintu cyatumye habaho iyo kupire iri brisque hari ikintu cyabiteye ibyari byose ari makuru bashobora kuba bari bafite nkubiye ko ntago kiga ntago ari ntago yari biteguye. Ils ont été surpris. Kandi nubu ngubu baracyakomeza kuba surpris. Et ils vont être encore beaucoup plus surpris muri évolution des choses. Keretse quand même muri ruse tujye tukamera ko Kagame c'est un génie muri ruse. Keretse Kagame yaje kwepuzana none muri ruse ye ubugenie bwe kugira ngo ashobora kwemvanta ikindi kintu gishobora gushanja trajectoire y'ibintu ukuntu biri kugenda. Barake ko ari ibintu kurikiranye mu minsi yose ko ari ibintu kurikiranye kuva mu mizi kugeza kakanya ushobora kunyereka niyihe karita wambwira ko asigaranye yakoresha uretse kwa kundi bavuga ko hari igihe nyirabutuyu kaga karita gatoya hari igihe gatungurana wenda kakarya amabwana yandi niye karita wanyereka mu situation hageze n'ubwishunguzi n'ubwirasi ziyangabo za DF n'abayobozi bazo bagiye bakorera abakongomani niye sinumva karita sinumva diplomasi yakoresha kugira ngo agarure ibintu mu buryo si wowe urabona hari inama wabagira kugira ngo boroshye umuriro Tanzania na Nairobi bigiye inyuma ya Kagame kurbe ishobora guhinduka ça c'est sûr Tanzania Nairobi bigiye nyuma ya Kagame kurbe ishobora guhinduka kuko icyo gihaje indi ntuza indi force indi facteur est-ce que ibyo bihugu biri pre yo kuyangaja muri yo sens est-ce que le feu iri mu baturage no mu basirikare b'abakongomani izaba éteint par rapport izo za action zishobora kuba menées par je parle sur le plan diplomatique ou militaire ou une présence militaire dans la région ariko ça va coûter combien à Kigali est-ce que Kigali a assez d'argent pour pouvoir financer yo soutien et qui peut être derrière Kigali pour mettre yo paquet atabanjije gukalkula risque ihari yuko ashobora kugira freinage kubera urebye momentum ntuza la population na basirikare b'abakongomani barimo donc c'est ça donc niyo numero kubwira ko dans une guerre ce n'est pas toujours facile. Niyo mvuna abakongomani bari kugenda avec méthode. Et comment la Tanzanie, le Kenya, bashobora kwinvestissamo kandi déjà communauté internationale itangiye gukondana na présence y'u Rwanda muri Congo. Donc, hari c'est pourquoi ndi kuvuga ko ari une dernière carte pour Kigali. Koko ils doivent vraiment aller puiser muri ntuza ye mu bugeni bwe bwa bundi kugira ngo alors indobo ya nyuma kwa kugira ngo ashobore
ntabwo navuga même kuranversa kuralentisa iyi situation kujya bumuhe letanye kuri positionana none mais kubyerekeye tout ce qui est contrat les deals byagiranye ça va être très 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 difficile ariko bwana Balak ntutwa tugiye gusimbukira tuka tugiye ku kirya cyemezo cyakabiri iri ya conseil supérieur de la défense yafashe aho basaba gouvernement aho basaba gouvernement gusesa amasezerano yose protocole d'accord zose urwanda rwasinyanye na Congo ibi bishaka kuvuga iki bwana Baraka konzi yuko ari nokurikiranye kandi yikunda gusobanuraho ari amasezerano yose yihishe Kigali yagisinyana na Kinshasa ariko harimo imitego myinshi cyane ariyo tubona ko Felix Antoine Chirombo yabaraguyemo akakanya arimo kugerageza kuyivamo ibi bishatse kuvuga iki bavuze ngo amasezerano cyangwa protocol d'accord zose ariko ngira ngo abanyarwanda ubamare amatsiko ube wabwire icyari cyo kuko tubona basinya ariko burya tubona bahererekanyije bya bitabo ariko rimwe na rimwe ntabwo tumenya ngo ni ibiki basinyiye ni ibiki birimo ibi bishatse kuvuga iki ko ari cyo ari yo ngingo ariyo ingingo ya kabiri ibona basabye guverinoma kwihutira gukora urabije iyo ugiye kwi Maria usinya livre de mariage niyo ugiye ku divorce usinya acte de divorce biriya rero ni acte de divorce donc sinzi igihugu sinibuka igihugu cyo muri Afrika kimwe iyo umaranye n'umugore imyaka ibiri irenze ibiri imaranye n'umukobwa uri mature imyaka ibiri automatiquement aba ari umugore wawe ntabwo ukeneye no kujya gusinya kwa ariko iyo habaye divorce ugomba kujya gusinya c'est-à-dire quoi bakoze mariage idasanzwe atari mariage standard donc abantu bakisekedi babonye ko n'umugore we nuza nyakeru yagiye yo bamushyira muri bishu bamwereka Kigali yishimye cyane haragira barishimye tu nge burya bwana Fran narebaga nkaseka nkavuga ngo ariko abanyarwanda bakeka ko ari bo banyabwenge bonyine ko abandi bo batari narabivugaga kuri radio bwana François nabo ne les prenez pas pour des idiots baragenda kandi navuze ko ntabwo baza batinya abandi bo uko nabivuze bari bafitanye des relations bamwe bagende ku mapasiporo y'abanyarwanda diplomatique bagenda bagaruka bavoyaje mu bihugu oui on connaît kone urwanda nukaye rugira ngo ntago tubije turabije uko ele no et tout ele personne harya uriya Vitali Kamene wageze Kigali agaha umuhungu wa kabarebe inka nyinshi cyane sindi nimi inka zarageze yo ntago mbije ko ntago yamaze igihe nabo bamushiramo byateye ikibazo gikomeye cyane agarutse kinjaza ntago byatinze anyway donc ni divorce kandi mu biganiro nagire Felix amaze kugira ntuza nabyiraga abanyarwanda nabyo Eva muwe mutegereje gukora amasezerano kwera ko amasezerano muri gukora guverinoma nijya uzi ko guverinoma Felix yatinze guverinoma nijyaho hakazaho parlement ibyo bintu byose muri gukora ntuzabivuze kuko abahari bari abantu bahari ntabwo bakunda Kigali na gato kandi byose baravugaga ngo mubareke botika bango bagenda gusinya ba papier na bango basinyo obongo balingi biso tangu ko yande tokola kisabango ke mikanda wana ezali ba papier toilette c'est-à-dire quoi mubareke bakora ibyo bashaka bajye gusinya ibipapuro byabashaka ariko ubutegetsi nitwebwe ibyo bipapuro tuzabigira bipapuro bya toilette byo kujyana muri toilette c'est ce qui s'est en train de se passer maintenant
Donc, il a divorce, il y a déjà prédit. Il est visible, comme nous, aussi, Congo, il y a un gars qui est visible. ariko Bwana Baraka mu ntangiriro twibazaga uburyo iriya village yo gushyikirana kwa Felix na Kagame kandi tubizi ko Kagame buriya guheza akaboko kamwereka kandi gafite icyuma twibazaga niba atabibona cyangwa se ku rundi ruhande tukibaza niba ari strategy yo kugira ngo abanze yagaze intare azabona uko azayirwanya nibyo twibazaga Bwana Baraka. Stratégie, il y a Kagame, il est très simple. Très simple. Il tourne entre triangle où est Ari Hejuru, Mugore akaba à droite, James Kabarebe akaba à gauche. Donc, pour comprendre le système Niyongiyo, donc Kinshasa, il avise. Niyo triangle. Lui, sa femme, James Cavalier. Donc, avec le temps, tout système s'use. Ni m'en vous, mourir, nous a mourir, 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 Oxydabash, nous a, même mourir politique, Guhindura. Guhindura, après 5 à 7 ans, Bagahindura, Bakadirichi, Hariko, bamwe bava ku butegetsi cyangwa se bakava muri arme bakajya mu byo bita think tank bakajya gukora izanuza izindi za reflexion ariko bakaguma ahantu hamwe puisque business yose iri base kuri iyo triangle y'igihugu. Donc c'est tout à fait normal que surtout abana ba basore ba bamaze nabo imyaka 20 muri za opposition bakaza irenze 20 bakaza ku butegetsi do y comprendre d'autres systèmes et puis ntabwo waza kubabwira n'importe quoi mubabwira iki Muzee Kabila nuwo wavuga ati ngo non on m'exige de signer n'importe quoi ngo d'accepter tout même ngo même vendre mon pays none se ko uri mu mahanga hano bakagwa passeport y'icyo gihugu wari wabona umusirikare aza kugukoresha n'importe quoi kubera ko baguhaye ubwenegihugu mais ariko avec Joseph avec le père Désiré bose Kigali yashaka kubakoresha ko yumva ngo kubera ko ngo nibo bafashije kugera ku ntuza ngo nibo bafashije no no kandi baravuze ati ngo no ariko ba Félix bo bageze ku butegetsi batunyuze i Kigali harimo différence. Donc, harimo différence. None Bwana Baraka ibi bintu urabona ko iyi no Conseil supérieur de la défense ama décision bafashe arimo aragenda yuzuzanya aho ngaho usa nkaho unzanye ku ngingo ya gatatu décision ya gatatu bafashe na décision ubona ko nayo ari ugutega ubona ko izi desizi zose bafashe zirimo zirategura imitego yatezwe na Kigali ku ngingo ya gatatu desizi ya gatatu bavuga ngo guverinoma igomba gushyigikira izi demarshe zatangijwe na Uhuru Kenyatta na Lorenzo kandi turabizi ko ari muri za gahunda za Nairobi aho imitwe yose yitwaje intwaro muri Congo barimo guhurira muri Kenya mu biganiro kugira ngo bategurwe uburyo bazasubizwa mu buzima busanzwe ariko mwe iyo mitwe irimo kujyayo M23 cyangwa M23 yo nta irimo kubera ko barangije kuyinoma groupe y'abateroriste kandi bashatse kuvuga ko nabo bafasha abari bo byerekana bo bashatse kwidentifiya ko mu by'ukuri M23 itabaho hari RDF muri etiketi ya M23. Aha ngaha urabivugaho iki mu buryo bwa diplomasi aka kanama gakuru k'umutekano karimo gusaba guverinoma ko igomba gushyigikira izo demarshe z'ibihugu byombi kandi nawo ni umutego utezwemo ariko ubona ko bagomba nawo kuwutegura kugira ngo
n'ibindi byose barimo gutegura indi mitego yo gutegura bizaborohere sistematikoma iki cyo bakivugaho iki ntago ari kubusa mbona ko iki nacyo bakimenshininzemo kugira ngo nacyo kijye mu myanzuro y'inama bwana Baraka effectivement nous a yo respect ya les accords yazakozwe cyangwa se nange indi nakwita deal yakozwe en présence y'ibyo bihugu bibiri Kenya na Nuza na Angola ndumva habo iyo point irigwa poa cyane kuri Congo kubera ko les actions qui vont suivre des actions qui vont suivre isa RDC zizaba plus justifié muri yo ntuza yo ntuza yabaye izo accords zabaye donc c'est quand même un appui c'est un trépied par rapport aux actions qui vont suivre ya ntuza ya RDC. Donc il faut kureba contenu yizo zantuzo erega n'ikindi kibazo bwana François tugira muri bya bihugu nako izo negotiations ziraba ntago zinyura muri parlement nta débat iba muri parlement nta débat iba muri congrès muri sénat he non twumva ko bisoka gusa bibazo byabaye ariko tubabona bagiye ngo bajye kuvugana mais si le Congo mentionne ça muri izo za resolution imaze gufata nuko ko harimo ikintu cyatuma kilegitima ntuza gouvernement ya Congo ibyo igiye gukora bizakurikira mu misiri kuza nkuko kandi ubizi nyine ira namashoga nirangira nyine hazakumuriro kubera ko abanyarwanda baguze ibyuma nabo ibikoresho byo kugira ariko n'abakongomani nabo barabategereje donc hari hagomba kuba ikintu kigomba kujustifia iyo resistance Congo izagira ariko bwana Baraka kiri aho hantu nabonye bariya bavuye niba ari ikintu cyasa cyangwa muri Katanga sinibuka aho twabonye indege zirimo zipakira abasirikare bashaka kuza hano bashaka kuza muri bice bya zagoma barwanira kwinjira mu ndege bashaka no gusunika afande wabo bavuga bati njyewe ntabwo ndasigara ngomba kujya kurwana na RDF ubona ko bafite courage yo kujya gupfira igihugu cyabo umuco utarabagaho mu bakongomani ubundi abandi abasirikare iyo babwiye kujya ku rugamba bagenda biguru ntege ako twabonye abantu bamwe kuva muri bice byo muri West mu burengerazuba bwa Congo barwanira kwirira indege ngo baze ku rugamba iki nacyo ni ikintu gikomeye cyane bwana Baraka urabizi bwana François Imana Kagame afite nuko Felix ari umuntu uri diplomate niyo nama Kagame niyo Imana Kagame afite la maintenant ni ari gukora uburyo ibintu bibanze kugira au niveau diplomatique je nkubye ko iyo president ari Martin Fayulu ndikubwira ubu abasirikare bo muri Congo bari kujya kuruhukira muri Tanzania Mwanza niho bari guhagarara c'est ça ntago donc nongere mbisubiramo urwanda n'abasirikare rufite bashobora kurwana n'abasirikare bo muri Congo abo muri Congo biyemeje ko bajye kurwana intambara ntabo niyo bagira amasasu angana te nakubye ko ikarita ikomeye nuza yakoresha nuko yavangamo abatanzania n'abantu za n'abakenya muri la conflit biriye bari kuvuga ngo no kuzana les forces hariya muri karakarere njye ko mbibona ndi c'est pour nuza kudedwana nuza Paul Kagame kandi sinzi ukuntu abakongomani bazabyemera là dans les médias avec izo za mesure zo suri gusoma ubu ngubu hashobora no kuzamo gushaka guproteja Kagame kugira ngo ashobore kubisohoka mo niko ushaka kubivuga c'est ça que je dis yeah parce que bien mu dedwana ko c'est ça le truc donc ariko ubu ngubu les Congolais je ne pense pas qu'ils sont prêts yo kwakira izindi za forces étrangères bo batadecise ko baza aho ngaho bitanyuze
ne mourrez pas. Il y aura beaucoup de discussions, donc les semaines qui vont suivre, hein, après la NAM, ça va être très, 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 très intéressant. Et puis, qui n'a non, enfin, tout à dire, tout à gagner à Ochiani, ni Urebie, et tu vas sur le Congo, il y a des présidences, il y a des oppositions, il y a des nouveaux. Urukumva bari kukivugaho ariko iyo ugiye mu Rwanda ni voix imwe nta wundi muntu ushobora kumva uri gutanga opinion ye kuri kira kibazo ngo anyure sur de voix officielle cyangwa se les médias qui existent kugira ngo nawe atange ofisi ntuzaye do u Rwanda ubwayo ni igihugu kitagira tolerance ni igihugu gifite. Je pense que Karakara est plus de prisonniers politiques qui viennent de Bihugu. Ariko wumvise wa mudamu ati ngo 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 baduhaye ngo ngo e place muri droit de l'homme. Oui, e place des escrocs. Oui. Des escrocs dangereux. Ariko barake je wundi nari mu mbona mu bamuzindaro wa Kigali igihe kimo kivuga ngo ngo America niho kubyabura yingo imo ngo kubera iki bipinga demokarasi y'u Rwanda ngo ni kiye kibazo kirimo iyi nkuru ushatse kuyumva ntihatse byinshi cyane harimo kwibaza impamvu abanyamerika n'abanyaburayi ngo bapinga demokarasi yo mu Rwanda bibazaga ngo ni iki kingo ngo biterwa n'iki aha na urabona ko mu gatsi k'ibyaribyo byose ibintu byabanye birebire cyane ntibazi icyo gufata n'icyo kureka bwana Jacques Baraka ngiyemvuga ko u Rwanda agatsiko kari kuri orbite géostationnaire donc niho kari guturuna gusa nta yindi orbite gashobora kujyaho kuko kagiye ku yindi orbite kahita gaperdanuza l'altitude na byose kabona kagarutse muri atmosphère ntuza donc c'est u Rwanda rwabayeho ko rumeze ubu ngubu rwanyuze muri za processus ntafite igihe cyo gusobanurira muri kiganiro ariko muri iyo processus yose banyuzemo ntabwo bumvaga yuko processus yari yose ibifite point de départ na point d'arrivée kandi energy ubufite point de départ wenda ari gihe igera kuri point yo hejuru ikaba igifite yo energie cinétique igifite energie nyinshi cyangwa yari multiplié ariko hari gihe igeraho ugatangira ugaperda ntuza ugaperda iyo energie donc u Rwanda ruri muri yo ntuza muri yo phase iba wibuka dani za ne 2010 2000 kugeza muri 2015 urumva ko nta munyarwanda wariraga ko ashonje hari ama NGOs hariya mu Rwanda ibintu biri kugenda bibi bazana bafata muri Kongo bazana hari amabuye y'imuyinjira hari ama cash menshi cyane nta misoro bajya kuvana muri rubanda kubera ko barimo bafita barimo kujya kuvoma bari kubya antuka ama cash yari menshi muntu uza ku maboko. Tout le monde hari abantu benshi bageze abajya mu Rwanda ngo bajye kuraza business we yave beaucoup de cash mais moi je disais aux gens ceci kugira ngo iyo systeme ibe sustainable il faut kureba déjà origine yayo l'origine kandi ntuza yeretse. Donc, l'histoire a démontré que yo mugeze muri yo situation, il faut préparer la chute. Il faut préparer la chute. Parce que ntabwo byakomeza gutyo. Donc, na munyarwanda bagusabaga amafaranga nta tous les hôtels bityo gi batangira kubaka ama hotel bazana za Marriott bazana ibiki tout commencé ahantu bajya muri rêve mais aujourd'hui
abanyarwanda bari gusabiriza abanyarwanda barashonje chomage iri hejuru ahana barangiza amashuri nta kazi ntaki noneho bari kudekuvura yuko perezida wabo ufite nta kindi ikintu azi gukora apar guteza intambara kandi nawe ntabwo namurenganya kora ko nibyo yakuriyemo nibyo azi gukora donc il faut comprendre que l'éveil y'abakongolais il correspondant dans la chute il y a le pouvoir y Kinshasa c'est la loi naturelle none bwana Jacques barashaka kumbwira ko abakongomani ni kumwe wa mugana w'umunyarwanda uvuga ngo usunika umugabo kamusunika kero kamumara ubwoba cyangwa ati usunika umugabo kugicyano kamugeza kuri rwaru kutanya ntarengwa akagarukana kandi yakugarukanye nta handi ho kumuhungira aba yahagaze kugira ngo muhangane ikindi ushatse kuvuga ko abakongomani basomye ibihe bo barwana no kubaka diplomasi kugira ngo bazashobore guhangana na Kagame na ADF yiwe ariko bafite na appui diplomatique effectivement nibyo les stratèges ba nous aba bari muri gouvernement cyangwa entourage ya Félix nibyo bakoze ikibazo gihari gusa muri Congo ni corruption iyo corruption ivanyeho ikibazo cy'u Rwanda kirangiza vuba kandi fu kumenya ko hari abantu kese soit des officiers muri zera za gouvernement n'abandi les hommes politiques ubyumvishe nuza uri president wa parlement wabo mboso ko yarabivuga aravuga ati ngo ngo vous les parlementaires les élus vous devez quitter les groupes armés abantu bibeshejeho donc za conflit il y a des officiers bafitanye des business avec nous mais comme je l'ai dit nous qu'on avait vous un système de déboulonnage donc bari ku déboulonna parce que burya nabare bari ku déboulonna nous kora ko nabo bashaka gufata yo part de marché ariko bwana Barake ko konda nibutse uvuze ko icyo kintu ti hari abadepite cyangwa rezome politique cyangwa bamwe mu basekere bakuru usanga bafitanye ubucuruzi niri ya mitwe nyine iteza umutekano muke muri Congo unyibutsa ikibazo cya Mwangacucu uribuka Mwangacucu hariya muri za Masisi ni umuyobozi y'Kinshasa ariko akagaruka agashaka kurwanira ibirombe n'abaturage kugeza ubwo byagezeho bose babahagarikira we agashaka gucukura ahafite ariko agashaka no gutwara abaturage barangije gutunganya cyari cyo gikomeye avuga bati umuntu w'umupolitisiye urimo guhembwa ari amafaranga bahembwa neza rwose abadepite bahari baba bameze neza ariko akaza kurwanira ibirombe hariya muri ya mitwe itwaje intwaro ari nabwo bigize gufata umudamu umwe bakamufatana za machine gun zigira kuri zingahe muri Land Cruiser afite ndumva ari aho hantu ari ukomoje les hommes politiques ariko usanga barira no muri ya mitwe itwaje intwaro baba bakoresha muri urengera mu burasirazuba bwa Congo oui ni cyo niyo fleuve yo muri Congo et puis urabizi nawe karakarero rakazi muri za aspects zose que ce soit nos exploitations minières donc nous avons exploité mine muri karakarero dafite milice armée igomba kontrola izo za mine donc izo za milice armée rero nizo zagiye ziba izo zitangira ku créateur ariko inyinshi zaragize babonye solution zayo yasigaye ni M23 yaho or M23 yasigaye ni n'u Rwanda donc urumva donc urumva baraka niho twibaza ariko indi mitwe yose yagiye Nairobi ariko M23 ugiye no kwibaza impamvu barwana nayo ntuyibona barakubaza impamvu barwana ngo FDL afite ikihe kibazo ko M23 akagombye kuba ibigira ibyibaza Kinshasa kuki bo bajya kudefenda ngo FDL izatera Rwanda Non, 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 non,
FDL ifite ikibazo na Kigali. Bo, nimba ifite ikibazo na Kigali ariko akaba M23 nayo ivuga ko ifite ikibazo na FDL kandi naho nubihuriye nuko ko ari Kigali iri M23. Niyo nyavuga ngo rimwe na rimwe bajyaga bamenya gutekinika ariko nkeka ko ubutekinike bwose bakurije bamuga niwe ugikunda kubivuga kuti ikarita zose barazikinyinishije Savedric abakurikiranye Roger bakinaga umukino ni wa wundi kuba kubarwanya biroroshye n'ugusubira mu bihe byahise ukareba umukino bakinye baraka niko bimeze nta gihinduka nakubwiye ko u Rwanda rurudirije par un triangle Paul Kagame umugore we na James Kabarebe na new triangle ubu rero tusikiye communication ibiki byose bishinzwe umukobwa we fait présidence n'umukobwa we to u Rwanda rurijere n'inkanda n'inuza kwa nk'entreprise privée na watenya kuvuga ko ari ubwami rero Kagame yanabivuze ati nitujya muri Congo muzabyumva twabivuze ni kuko niyo twagiye muri Cado Delgado ntimubimenya muzabyumva babivuga kandi mu gihe kintu cyose abadepite bo barimo bavuga bati ntidushaka ko president yongera gusinya amasezerano ayariyo yose bitanyuze muri parlement urumva ko dufite ibihugu bibiri ariko cyacu cyo nako cyuye mu buryo bw'ubwami aho umwami nyine n'umwami kazi cyangwa no mu gabakazi bica bagakiza n'abana bakica bagakiza ibintu ntumenyaho biva nta ubizi abantu bakayoborwa butamba none baraka nagira ngo duhite dufatanya hari andi ma decision abiri bafashe ariko ya kane n'iya gatanu bijya gusa aho basabye abaturage gushyigikira FARDC ibyo byo twarayibonye buriya iyo societe civile zihamagaje imigaragambyo imijyi yose hakaba ville morte aho abaturage bose abakongomani bazabaga ikindi iyo bajyanye babonye muri deri barahaguruka bose babasabye gushyigikira FARDC noneho ariko hiyongeramo n'ikindi ko guverinoma igomba gusaba abayobozi bose cyane cyane nk'ari abapolisi babahurwa n'abaturage hafi aho kwirinda ikintu cyose cyatera umutekano muke mu baturage nka kirya gishobora kuba wenda bakavuga bati abantu bose bavuga ikinyarwanda ni abanzi bacu nibo baduteza ibibazo nkeka ko ari irindi pfundo babonye bagomba gufundura aya ni amapfundo abiri kandi ubona ko asa Kigali ishobora kubatega kugira ngo babone ibyo barevandika basabye guverinoma gusaba abaturage gushyigikira igisirikare cyabo banasaba guverinoma kubwira abayobozi bose bafite bahuriye n'abaturage kubirinda ikintu cyitwa kwihorera cyangwa gushaka kugira uwo babangamira bitwaje icyo ari cyo iyi nayo ni imitego ibiri igihugu cya Congo Kagame yashaka kubagurishamo kuko twabyumvise ko mu ntangiro bavugaga ngo abavuga ikinyarwanda bari hafi gukorerwa genocide iyo komeza abana ntamenya ngo uce mu jambo naho ngaho narindi ngira ngo kubera ko nifuje guhita mbifatanya kuko iyo usabye abaturage ufasha FARDC uba ugomba no kubarinda imitego bagwamo kugira ngo FARDC idacika intege noneho ni iki cyo gusaba abayobozi bafite abahuriye n'abaturage gusaba abaturage kwirinda ikintu cyose cyatuma bagwa mu mutego wa Kigali cyane cyane ko yari yatangiye kuririmba ngo abavuga ikinyarwanda bagiye gukorerwa genocide bwana François niki kikwereka ko abapolitisi bamwe b'abakongomani ils ont atteint une certaine maturité politique iri message iri kuvuga ko attention mumenye gutandukanya umwanzi kandi abantu bose bavuga ikinyarwanda ntabwo ari abanzi bacu umenye kwidentifiye umwanzi wongi ukabisoma nabigutradiza en terme ya ce qui est tangible umenye gutandukanya umwanzi kandi abantu bose bavuga ikinyarwanda ntagara abanzi ko bazi neza ko muri karere hari abarwandufone
kandi mube vigila umenye gutandukanya habwo ari question ya moko kubera ko bazi ikibazo kiri muri deal hagati ya ba Felix Tshisekedi na James Kabarebe na Paul donc kana baraka ari kukira aho hantu kiri aho hantu rwose ngira ngo haje on record kuko aya namateka turimo kwandika kandi kera abana bazagenda bafatiraho urugero rw'amakosa cyangwa ibintu biba bitarakozwe neza mu gihe ikigali baba bari mu gusansibiliza cyangwa propaganda zabo baba bavuga ngo bagomba kuzajya mu muri Congo kubera ngo FDLR ishobora kwivanga na ADF kandi tuzi kwa ADF ifashwa na Kagame banyuruye muri cya kihebe Mustafa ariko ugasanga aba kigali bo nuko babifata ariko menshi ninzi ikintu uti iyi ntambara ntagari kisi ya FDLR ahubwo ikibazo ni amadiru cyangwa ni isupu ya Kagame na Kabarebe Felix arimo kumina menshi ndakubwira ko abo Kagame ari guhura nabo ubu ngubu muri Congo bara bayanki baje muri gouvernement ya Felix Tshisekedi ntabwo azabashobora nabivuze premier jour bayifata ubutegetsi ntabwo azabashobora ils ont fait des deals ils ne respectent jamais des deals bara batipe kandi ntabwo ashobora gufata deal iba désavantage ibyo Kagame byumve abishyire mu mutwe kandi ils ont compris que à cause ya madil ntago bashaka ko les innocents bapfa ubusa donc il faut bien conscientiser abaturage abasirikare kugira ngo bamenye gutandukana umwanzi bamenye yuko il faut faire attention uribuka igihe birukana ba James Kabarebe habaye kameme ibintu qui frôlait vraiment les crimes contre l'humanité. Donc, bagafata nkaba barasekare bakadogore ba James barabazanye bakabambika mapine bakabatwikiraho ngaho. Donc ariko gana barakukiraho hantu RDF ikaragatse ko gakunze gukoresha iyo ntwaro aho gacomeka abasivili iyo bashaka kujya kuzatera ahantu babanza koherezayo abasivili bajya gukorerayo noneho bakaba aribo bazajya babahishira abantu ibi bintu nabyo ni ikindi kibazo kigomba gukemuka ubu ngubu nakwemeza ko ama special force yuzuye hariya muri Goma urabizi ko barya bose bigira abamotari harimo abo tuzimo bigira abamotari cyangwa abataximen cyangwa afite utuduka hariya hakurya ariko mu by'ukuri ari ama special force iki kibazo ntikizabagora cyane kugikemura barabibonye i Burundi buri ku Burundi bwo biriya bintu byari bigiye gutangira bongere rwose cyo gukora twifurize ubukore dashira uriya musaza bihozagara wagwi i Burundi bihozagara kugira ngo ajye gufungwa n'inzego z'u Burundi na abasore boherejwe na Kigali bo muri special force bakajya birwa bakora ibyo bakora ariko bagataha kwa uwo bitaga oncle wabo kugeza ubwo baje kuba bafatira nawe akajyanwa mu mpimba kujya gufungwa iyi sisiteme bakunze nko kuyikoresha niyo gutangaza ko hari amafamiye ashobora kuba ari Kinshasa bariya bakabarebe bagacumekayo za special forces zabo muri image ngo bagiye guhagararira wenda Rwanda Air bagiye guhagararira societe Christo Ventures cyangwa bagiye guhagararira ibi n'ibi uziko babikora cyane kugeza nubwo zira services zose babita ngo baratanga ariko mu by'ukuri n'abarya abana b'abakobwa bose hari abana b'abasirikare bafite formation militaire iki kibazo ntabwo kizagubana cyane kwidentifia ninde mwanzi ninde sukorana n'umwanzi urabona na Congo itagumye gusaba aho gugumya ku mobiliza nabo barwandofone kwirinda gukorana na Kigali nabyo ntibyo babikwirinda nababwira iki none se kubera iki hari intambara kubera ibyo bibazo hari intambara kubera ko Kigali ibonye ko bari kudeburona iyo system yose iri kubibona rega
Je par exemple, pour que James Kabarebe bashire mu ndege, c'était presque les mêmes procédures. Ariko urabona ko après ça bari babitangiye hazamo urupfu rwa Muzee Kabila birongera biragaruka parce que abasigaye benshi bari kuri payroll ya Nuza ya Kigali. Mais ariko ubu ngubu différence irahari nubwo bishobora kongera gupfuba bakongera bakagaruka. Mais je pense que service bamaze gushiraho il y a 2 ans. Erega yubonye umugabo nka François Béa bakabara mufunze nuko ko donc ils ont coupé l'herbe sous le pied. Ariko François Béa ni muntu ki bara kugira ngo bigiye muri code abanyarwanda babyumve kuko ifatwa ryiwe ryavugishije Kigali ukibaza ukuntu umukongomani wafatiwe cyangwa ufite ibyo akurikiranyweho Kigali ari itangira kurira no gutakamba. François Béa mu byukuri Anveri Kagame ni iki bahuriyeho gituma ubona ko Kigali ariyo yahungabanye aho kugira ngo ahubwo Congo cyangwa bamwe mu baprotesiye ba Congo bahungabana ahubwo Kigali ariwe ubona yabyinnye amasonga. François Béa ni wo muntu wa mbere Félix Tshisekedi amaze kugira pouvoir ni wo muntu wa mbere ageze i Kigali. Pour te dire déjà, nous avons une vitale caméra. Akavuga kuti ngo on est obligé yo kugira ngo tubane twumvikane kandi tukakonfonda amahanga abari contre relation yacu. Donc déjà d'une manière très simple présentation ya François Béaniangi. Mais au-delà de cela, ni c'était le gourou du renseignement kandi très influent yabari kuva ku gihe cya Mobutu cya Kabila cya Joseph n'igihe cya Félix. Quand il y a des postes comme il y a chef de l'immigration, chef de renseignement, il y a des mouris, nous avons mouris président, ce qu'il y a, nous avons président. Quand il y a avoué quoi, Kabila, il y a une continuité. Quand d'après ce qui s'est dit, il y a un moufata, ma téléphone va sans dire, il y a eu une qu'il avait des correspondances. Il y a un mourir. Il y a un mourir. C'est pourquoi. Ndikubwira bwo na France ntagari kimwe hambere les gens bari abatype baje bajanye na Felix baje bazi exactement qui fait quoi kuryo baba bamushize nabo kuri filature baramufila bakabona tout ce qui s'est fait avec lui donc ufate nka nyakwigendera Patrick Karegeya ariko akaba yarakoze muri gouvernement Kayibanda akabakora muri gouvernement ya Habyarimana agakora no muri gouvernement ya Kagame. Ariko agira la même fonction. Donc c'est un pivot. Ni pivot. Il y a tout le système. Ni même vous, le fait de yokumuhagarika. Donc tout le système a bougé. Ni même vous, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit la guerre elle-même donc est fragilisée par l'arrestation de François Béa. Donc c'est ça. Kandi ari detail mona dashobora kujyamo hano kuri radio. Urumva ko gana barakurumva ko abanyarwanda baba bari sous informé impamvu Kagame na RDF babatanga kujya muri Congo nta bihuriye n'impamvu nyamukuru irimo guteza intambara. Akwenda kubw'amahirwe wajya bavuga ngo uko inkende yurira igiti de toute façon, abanyarwanda icyo bagomba kumva ko nta intambara ikubera mu Congo ntabwo bareba na gato. Nakubye ni ikibazo kiri entre iyo triangle nakubwiye na dire bagiranye na ntuza bahoze bagirana na bari abantu muri Congo. Or hajeho time imwe ivuga iti ngo no ibyo bintu tubigize papier de toilette turabijugunya puis on commence indi ntuza kwa indi façon yo kubana c'est qui n'est inacceptable kuri ntuza kuri ba Paul Kagame kora ko system yabo yose iri baze kuri yo system bari barashizeho Kinshasa muri Congo. C'est ça la véritable nous a raison ya guerre nanyi bimbo kuvuga ngo
C'est connu. L'Angola, c'est très bien. Quoi, nous a dit motivation. Et qui, Nairobi, c'est très bien. Quoi, motivation. Mais maintenant, qui va payer? Qui va payer? Bon, bien sûr, on va dire stock, stock, on va dire plus ou moins ou quoi. Mais, abagari de republican ibihumbi 150 bafite muri Baghdad barimo bitoza mu myenda muri uniform zo mu karwa byibuka tuzi uko rwose Bush yagiye guhura n'ibibazo ariko ijoro rya mbere bamutiye ibitero nta n'indege nimwe yahanuye urabina nabo bakomandaho bagiye ntituhaze ntitwigeze tuhamenya ibi bintu byose bajya bagira n'ibyo nakunze mvuga nti aho Kigali ntizamera kwa kundi yajyaga yi totomba nk'intare inyamaswa zose mu ishyamba zigakangarana zikirukanka ariko this time bakaba babigerageje ariko bagasanga za nyamaswa zarangije bagasanga abakongomani barangije kuvumbura ko ya nyamaswa itakiri intare ahubwo hari yashaka kwigira intare ku ngufu ko turabizi mu buryo bw'intambara n'ibiki byose n'ubushobozi nabwo burakonta turabizi ko Kongo intwaro yashaka yazibona amadeni yashaka yayabona kubera ko ifite ikizishyura mu myaka niyo yaba magana ngahe ariko se u Rwanda wambwira ko rwagira resistance mu gihe kingana iki rurimo u Rwanda uretse kwa kwiyahura kandi tubona yuko Kagame nawe nk'iyo kagize kandi b'abasirikare yakoresheje mu za 1978 zawe biraho ngaho uribuka James Kabarebe bavuga ari kubyira urubyiruko ngo bafite ingabo ngo kuryo santimetre nta muntu ushaka ngo banakoze ngo bate babafashe basirikare babiri ntabwo bagiye kubashaka biranuza mubaraka avuga ati ngo dufata Rwandere tukagenda tugakora bafashe basirikare babukore babiri ni Angola yabaye ubuje kubyira nuza Felix ngo abari kuri kuki batagiye kubashaka ubundi iyo uri mu position de force bafata basirikare babo ukabagira hanyuma gusa ni intambara iriya yabonagana yabaye ku cyumweru mbere yuko imwe ya mbere yabaye ku wa gatatu mbere ko bafata bunagana hari indi ntambara yari yabaye la veille bari bafatiyemo abagera ku 8 ubu noneho ntabwo baberekanye muri social media bashobora kuba baragira ngo ikinshasa kugira amakuru batanga ari naho ndimo gukeka ko ariho ambasade cyangwa memo na State Department ya Amerika yemeje ko RDF iri ku butaka bwa Congo kandi igomba kuhava kuko amakuru twarimo tubona muri cyumweru cyashize mbere ko bafata bunaga na gatoya igihe uskore bakubise bariya RDF muri etiketi ya M23 hari 8 bafashwe mateka harimo n'umwofisiye kandi aho bajyanwe birumvikana ko noneho set force batashatse kubishyira muri social media bafite aho babajyanye kugira ngo batange amakuru ari nayo mpamvu ubona ko byoroshye kugira ngo bimwe mu bihugu bikomeye noneho bifate position bivuge biti Kagame ugomba kuvana na RDF yawe muri Congo iki nacyo ni ikintu gikomeye baraga oye azabavana yote ko hari umugati buturuka ntago biza nge kuri ngewe kereka haje indi force ishobora kuza ku intervena sa faveur surtout na l'Angola aussi isabye ko nkuko babisabye kurekura abasirikare bakabikora ikasaba ko nkuko ishobora kurentegra nanone bamwe bo muri M23 ko nibyo bashaka kugira ngo yentegra nanone basubire muri za system ariko ibintu bizabikomeye cyane kugira ngo ibintu bisubire nkaho byari biri imbere donc urebye neza system ya Paul Kagame irashaje imaze gusaza agomba kubyemera kandi n'abafisi bamwe bari munuza mu ngabo za RDF bagomba kubyumva kandi ndumva baragiye nabo mu mashuri hari des signes qui ne trompent pas ya des signes qui ne trompent pas zirekana ke hari faiblesse cyangwa se ntuza weakness
iri kugaragara muri system kandi niki nano ntibibeshye gukora ku ngo bamaze kugira amasasu ko ariyo ashobora kuzabagira ndi kugura urugero rwa Ukraine plus la Russie avance kugenda isanga ama stock y'ibisasu n'indi bya cyahite livré cyangwa se bagasanga byaragize donc il faut savoir limiter les dégâts. Il faut qu'on mette limite les dégâts. Et là où je vois quand même que le gouvernement congolais est en train de faire un bon travail, nous il coura tout possible pour qu'on limite les dégâts. Quoi qu'on va faire, ou choisi, d'accord, en France, on va faire tout choisi. Il va faire un président, un de mon président, Utari nous a Félix, Mubiako, il a barrière, il a barrière sauté. Nabara ba polisi bayi fataga ntabwo ariko bona donc bari kwinjira kugeza za rubavu hariya na za nuza za musanzi bose bakinjira kandi bakagira tekereza nkabari barabatipe nkuko muri Ukraine bahaye les civils bakabahimbu no bidefende none utekereza bari aba nabo bagiye bakabasukiramo imbundo urumva byamera gute majorite y'abari abasore bose mubona abenshi bagiye baca mwiriya mitwe na abasirikare c'est déjà qui savent nous a manipulé nous na bantu bagiye muri zo zagire na bantu barindaga zira za nuza za concession minière donc c'est ça ahubwo abanyarwanda batekereze barebe ubundi buryo bashobora kureza ibibazo byabo bicishe bugufi maze barebe izindi za voix ze moyens zishobora gutuma igihugu kigaruka muri ntuza muri stabilité ariko nimba bashaka gukina ura mukino nkuko bari kubitegura après ira nama yashugamo ndikubwira ko hagiye kuba kantu muri karakarere kandi inkuru zatugeraho zitubwira ibyabaye hariya ariko ntago bizaba ari en faveur y'u Rwanda rwose abantu niho numva njyanye muri decisio ya nyuma bafashe basabye guverinoma biriya bintu kandi kuba yari inama iyobowe na commandant supreme na president wa republika aho basabye ko guverinoma itanga ubushobozi kuri FARDC iki ni ikintu ni ijambo rishe byinshi bwana Barack ushatse kugira icyo bisobanura n'abanyarwanda kuko ahantu ntabwo ni ijambo ribyibushye ku buryo ugiye kuri detaya wasangamo message ndende cyane bwana Barack ubundi umusirikare abazi icyo bita les règles d'engagement donc d'une manière politique iyo uvuze ngo kuba ubushobozi ku musirikare donc niwo kubwira ati ngo tujye guha abasirikare parce que avant de pouvoir défendre donc bariya déjà biriya bya nuza bya masisi za rucuro hariya bari kwidefendre quoi ariko ubu bashaka guha none umusirikare le droit yo kuba offensif atari kuba défensif dubaje kumuha le droit yo kuba offensif le droit yuko yangaja mu ntambara ukumva par exemple nka ukuntu abarusi bari kuvuga ati ngo c'est une opération spéciale nta ntibavuga ko ils sont en guerre avec l'Ukraine donc kugeza n'ubu ngubu Congo ntabwo iri mu ntambara contre nous contre Rwanda c'est à dire que niba bahali le moyen zo kurwana ça veut dire que ils vont kurwana n'u Rwanda puisqu'ils ont déjà acquis le Rwanda ntabwo bari kwakiza M23 bakiza u Rwanda ko ari kwataka Congo via nous allons M23 ko Ghana Barack America uzikoriwe yashyize Kagame ku butegetsi ivuze iti ntabwo bigize bavuga M23 muri communique batanze baravuga bati RDF ku butaka bwa Congo igomba guhita ihava immédiatement. Ine statement ikomeye cyane Barack. Ame oui. N'abandi bari kwitegura en conséquence. C'est pourquoi bari gusaba des moyens zo guhanduza. Burya quand on dit il y a des moyens politiques, il y a des moyens financiers,
il y a des moyens militaires. Donc, je veux dire, ce sont les moyens. Ce sont les moyens. Donc, il faut kubigira quoi. Je n'ai pas doute mfite ngiye kuri ntuza kuri testi bintu bihindutse. Mais il faut s'y attendre que après Iran na Mashogam ni Kenya n'ibindi bihugu n'ibite intervenir rwose harabakana. Udukurikije itangazo tugarutse kuri iriya ngingo ya mbere aho bavuga ko u Rwanda ugomba guhita ruvana RDF ku butaka bwa Congo nimba badahise birotira immediatement biragenda gute ese bariya bagwanima M23 M23 barasubira mu Rwanda cyangwa bagumya barwane mu iriya misozi ko Congo bigaragara ko nayo yatanze ultimatum ko no kubabwira bati nimba mutagiye ubwo ngubwo tuzarwana nabo tubasubiza iyo tubasange niyo bavuye iyo nama muvuga nayo ishobora no guhura n'ibibazo ariko baraka hari urugero naguha hari nambara yabaye hariya Mariupol abantu bamwe baragenda bajya muri imbere Azov Steel hariya bagiraga harimo plus de 3000 kandi armée bafite ibiki byose bagumamo ariko bageze basohoka bavamo c'est-à-dire que ce que va faire le Congo nyabukubyira hano kuri radio yawe le Congo irategereza kuko ko yakupye wasomye za mesure yakupye tout ce qui est relation économique avec le Rwanda donc ubu ngubu il quoi asphyxia u Rwanda ama bategereze Kagame yongereye yohereze baraba M23 none bari batere na gatoya gusa yabari goma cyangwa se hari amazu rebe reaction naho ngaho narangiriza e development maze uzarebe reaction le Congo izategereza kuko ibintu biri wabo irategereza kugira ngo haze abandi urabona ko hari aba nimba ari bunagana bahabavanye barategereza kugeza igihe noneho baze ngo bongeye guterana none niho noneho uje kubona l'offensive ya l'armée congolaise no akoze bwana baraka rwose ibyo bitenye ibyo analyse zawe rwose zirimo zanumvikana cyane ko ari ibintu tujya tuganiraho cyane kugira ngo abanyarwanda basobanukirwe niba bitambuka barabeshwe ariko nta uzitwaza ko atabimenye none bwana baraka ndabona igihe twari kwihaye rwose gisa n'ikigera ku musozo iyi yari ingingo ibyibushye ariko irimo amakuru menshi cyane abanyarwanda bagomba kumenya tuba twifuza kugira ngo bijye on record kubigira ngo nejo ubundi atazagira ibyo icyo yitwaza umuntu yabimenye none haba nifuza kugira ngo rwose ufate minota itatu cyangwa ine none ufate ijambo ryo gusoza nkaba nifuza ko ariko wasozwa ugira inama bayobozi ba Kigali ndetse n'abaturage tutaretse n'abakongomani kubera ko turabizi ko umujinya mwinshi kandi ni mu gihe imyaka 20 hafi n'umunani n'itandatu irashize bari abaturage tubona bo muri rucuro birwana dutarubirwana imikeka birwana imisambi bahunga buri mwaka ibi ni ibintu ubona ko abakongomani byarangije amazi yarangije kurenga inkombe nkaba nifuza ko rwose bafata wagira ubutumwa kuri specific kuba kuri bariya basirikare ba RDF na komanda wabo in chief ndetse na bariya ba politisi bo mu Rwanda kubera ko tubizi ko ibi byose mwisi nta byana umwenda ibi byose barimo gukora bamwe muri bo bazayozwa bwana Jack Baraka murakoze bwana François muri makeya hari amaerreur menshi abategetsi b'Abanyafurika bakora ntago bamenye ko ntago bamenya no meme ku detecta les signes du temps ko bamenya ko ifu ko bahinduka cyangwa se bahindura systeme babakora nyuma haba alternance mu bindi bihugu regime ya Kagame iri asafa
nta kindi kintu Kagame mpora mbisubiramo azongera gukora mu Rwanda atari yakora. Kandi nimba hari abanyarwanda bakeka yuko hari indi outcome ishobora kuzasohoka muri kira kibazo cyo muri Congo itari outcome yo kugarura amahoro umutekano muri karakarere bari beshya. Kagame ntabwo azongera gukora business muri Congo. James Kabarebe ntabwo azongera gukora business muri Congo nkuko babikoraga kera. Congo imaze kuba kwinjira mu yindi fazi yayo, imaze kugira abandi bantu bashyashya batazwanye na batashijweho ku butegetsi baba biturutse muri mu Rwanda, abantu badafite de compte rendre kuri le pouvoir en place à Kigali. Donc même à l'intérieur yabo ubwabo bagombye kubyumva vuba, ahubwo bagashaka ubundi buryo bashobora kubana na Congo nimba bashaka ko kuguma ku butegetsi. Kina none nuko dans le cadre toujours y'u Rwanda abanyarwanda barebe exemple ibindi bihugu l'opposition iravuga igatanga unuza igatanga point de vue yayo, ariko ubona mu Rwanda nta muntu utanga point de vue yo kunuza. U Rwanda rumeze nka in entreprise ufite CEO warwo ni Paul Kagame, akaba na ba executive bose bari naho zimvuga. Ntabwo ari igihugu kiridirije nk'ibindi bihugu patron umwe, nta muntu ufite uburenganzira bwo kutradize ibyo patron ari kuvuga, nta muntu ushobora kumubwira ati ngo bira biri kubera muri Congo n'abasirikare bacu ni bite, qu'est-ce qui se passe, abana bacu muri kurekita mu kajyana bagapfa duruko uziko la semaine passée apfuye abantu basirikare benshi. Icyo njye nasaba Paul Kagame, il faut arrêter, ntabwo il faut pas prendre des gens pour des idiots tous les jours. Kongoman ntagari les idiots, abanyarwanda ntagari ibikoresho, ntabwo ari inkwi zawe. Il faut trouver un chemin igarura umutekano kandi n'abanyarwanda nabo bakagira liberté mu gihugu cyabo. Abanyarwanda barashonje, et je suis sûr et certain que kandi barabibonye kuva bimerana nabi n'Ubuganda, abanyarwanda bongeye cyane gusabiriza kuba bamwe bakoraga ya affaire bakakora zo za affaire bakajya bakora ntuze. Donc ibibazo we na Museveni privé bigatuma byafekta abanyarwanda bagasunza, ubu agize ibibazo nawe bye privé na Felix biri kwafekta abana babandi bari kujya kwicira ku rugamba gratuitement. Donc leadership Kagame ntuza ya Tony Blair yavugaga ntabwo ndi kwibona kwa leadership ntabwo ari kwa Congo batse des étages ukagira iki no ifuko ahagarika nuza ile mikorerwe kandi abanyarwanda nabo bakamufasha kugira ngo ahagarike ile nuza ile konfi iri muri karakarere. Nuko mbibona bwana François, abanyarwanda nabo bageze kuri maturité, abakongomani bageze kuri maturité, ariko nahoraga mvuga yuko basekaga abakongomani bavuga ati ngo no ngo ko bari kubakubita iwanyu mukora iki, ariko mubonye ukuntu abakongomani batangiye gusubiza abanyarwanda mwe muracyari mwicaye ahubwo muri kugambanirana mukahora mubeshyera Kagame buri munsi ngo n'uwica kandi arimwe muri kugenda mukica mukagira. Umunyarwanda agomba guhinduka kugira ngo nabyo ibintu bihinduke iwe mu gihugu cye, kandi bafate urugero kuri Congo. Mwabonye ko abakongomani bahagurutse, abo bari mu nzira bari gusaba ko guverinoma yabo igomba gukora ibyo ishaka. Namwe abanyarwanda musabe guverinoma yanyu ikore ibyo mwifuza, umwe pour une fois. Murakoze bwana François. Murakoze bwana Jack Barak. Nongere gushimire cyane mu izina rya Radio Umwe rwose, n'iby'agaciro kuba twabagize muri studio za Radio Umwe kugira ngo mugire rwose
ubutumwa mugeza ku banyarwanda nkeka ko buzafasha benshi cyane. Iki ni ikiganiro cy'amateka kubera ku gihugu cyacu kiri mu bihe bikomeye, akarere kari mu bihe bikomeye. Abavuga ngo abanyarwanda abanyarwandakazi igihe ni iki, badepite mwigize ibiragi, basenateri mwigize ibiragi, ba generali mwarihiwe n'imisoro y'abanyagihugu kugira ngo muzarinde itegeko nshinga, ariko bikaba birangiye mukoreshwa nk'abacakara ari mwe bohereza kujya guteza intambara mutwara abana ba rubanda, ariko mu by'ukuri ingaruka zikaba zizagaruka ku muryango nyarwanda. Aho navuga ngo ntarirarenga ba generali basirikare bakuru, mutekereze kandi mukore igikwiye kugira ngo ibi bishobora kuba bihagarikwe, bitange amahoro mu karere, kubera ko nta terambere ushobora kugeraho utabana n'abaturanyi neza, nta terambere wageraho ufite abaturage bahangayitse aho banyuze hose bavuga bati nguwo umunyarwanda. Akaba ari ikibazo gikomeye dusaba abo bose bavuga ari kijyana, baba abadepite, baba abasenateri, baba abo basirikare mu nzego zo hejuru, tubabwire ngo bibuke ko Kagame na FPR bizagenda, ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho. Batekereza ejo hazaza, igihe iyo FPR izaba itagihari bizagenda gute, bazasubiza iki? Ariho njya mvuga ngo igihe kizababaza icyo bakoze igihe babonaga ubuyobozi bwariho bubashora mu ntambara za hato na hato zibateranya n'abaturanyi, twakagombye kugira umubano mwiza nabo kugira ngo tukore iryo terambere rihoraho kandi riramye. Ntabwo ushobora kuvuga ngo wateye imbere ukreatinga abanzi, wishakira abanzi, icyo gihe nta terambere mba mbona, kubera ko ibyo wubaka urabyisenyera, iyo byo wubaka ukurura abaza kubisenya, kandi buriya gusenyuka kwa mbere mu mutima, kubera ko umunyarwanda kakanya aho arimo kunyura, reka ko biteye isoni. Turibaza aho tuvuga miliyoni 6.8 z'abakongomani bapfuye mu izi ntambara zose kandi tuza baziteje, akaba ari ikibazo gikomeye. Aho navuga ngo nyabanyarwandakazi, umunsi n'uyu muhaguruke muharanire uburenganzira bwanyu, hari uwabafatiye w'inkota, ariko mugomba kumenya ko aho kubimbwa wabimva. Nongere mbisubiremo, aho kubimbwa wabimva, kandi ikibazo ntabwo ari ugupfa, ikibazo ni ugupfa nabi. Izina ryawe ntihazagire, uryibukira ku kintu cyiza, wowe wabonye ikibi gikorwa ukabona ikibi cyiza ugaceceka, kubera ko ari mwene nyoko, kubera ko ari muramu wawe, kubera ko ari anko wawe, ugaceceka arimo akora ikibi cyangwa arimo ateza ikibi. Ariko nakubwira ngo iyi ngaruka zizaza nawe zizakugeraho. Mwongeye mbwira abanyarwanda ngo ibi byose nta munyarwanda bitazagiraho ingaruka, haba muri sosiyete nyarwanda, haba mu karere. Bizasiga imfubyi, bizasiga abapfakazi, bizasiga imiryango ikennye, bizasiga igihugu gikennye, kandi bisige n'urwango mu karere dutuyemo. Abanyarwanda rero nkaba navuga ngo ibiganiro bya Radio Ubumwe nakadashira, mukomeze mukurikirane, tuba tubashakira amakuru, tubashakira abo kuyabagezaho nk'uko bisanzwe. Rero ukaba mwarimu wagitegwe kandi mukigerejejweho nanjye François Mutuyemungu, mba mfatanyije na ekipe tekinike ku ruhanga rw'ibyuma. Nongere rwose bimvuye ku mutima nshimire umuvandimwe Jack Barack ko yabonetse uyu munsi, rwose ni iby'agaciro. Nongeye kumushimira mu izina rya Radio Ubumwe, murakoze.